Il n'y a pas de difficulté.
ni nzizi ryoshye cyane ni nzizi ryoshye cyane tuyikuye kure y'umujyi tuzagutaha tumeze neza kandi ni nzizi tugarukanye novuga muri kuruse neza na neza kuko uravye dukuyemo amanota atatu yarari ngombwa kuri ekipe ya gusubiza amanota ane rero novuga ni nzizi ryoshye kandi ni nzizi abafana ba Rayon Sport bari banyotewe cyane kuva hari yakigiye kininiya Rayon Sport idatsinda ape twitanye igikombe Kitoki igikombe objectif ni igikombe inzira turimo ni igikombe sawa kocha atatu hano utumwe wahabareyo bakoze gushyigikira ekipe n'ubuta igikombe turacyari kuri kurse hano igikombe tukizere kirahari sawa bibiri ya mbere kuri wowe utinze igitego urimva gute ewa ni byishimo bibiri kandi cyangwa mbwa si igitego cyangwa iki cyangwa nuko tubonye amanota atatu n'ikipe yarashize iminsi nyine bati domina ariko uyu munsi turabawunsinze ni iby'agaciro cyane ni wowe butumwe waha abafana ba Rayon Sport bati komeza batujye inyuma nk'uyu munsi ibyishimo biracyari